uburyo wahindura imico n'imyitwarire mibi by'ukunda. Niba umukunda ariko ukabona hari imyitwarire cyangwa se imico afite itakunogeye, ushobora kumuhindura bitabaye ngombwa ko umwirukana mu buzima bwawe. Hano tujye kubabwira uburyo wakwifashisha ngo uhindure umukunzi wawe. Abantu benshi bavuga ko bidashoboka ko wahindura imyitwarire y'umuntu, kutagomba no kubigerageza. Kugomba kwemera imyitwarire ye n'imico ye ku buryo budahinduka. Birazwi neza koko utahatira umuntu guhindura imico ye kubw'imbaraga zawe, ariko hari uburyo wamufasha kumva ko agomba guhindura imyitwarire ye. Turabwira uburyo butanu bworoheje bwagufasha guhindura imyitwarire y'uwukunda, maze mukagendera mu nzira imwe bitabaye ngombwa kumwirukana mu buzima bwawe burundu, bituma urukundo rwanyu rukomera cyane. Intambwe ya mbere, umva ikimutera kumva adashaka guhinduka. Kuba mukundana yaba afite imyitwarire ubona idakwiye kandi ukabona idahinduka, haba hari ikintu kibyihishe inyuma gituma adahitamo guhinduka. Dufate nk'urugero, niba umukobwa mukundana ubona kubeshya akabikora uyu munsi ukamubwira, akongera akabikora undi munsi, akabikora inshuro nyinshi, ikibazo ho suko atari mukuru kumubwira ngo jya witwara nk'umuntu ukuze, ntacyo bizahindura ku myitwarire ye, ahubwo bizatuma akuzinukwa burundu. Dufata urundi rugero, niba umusore mukundana anywa inzoga cyane agasinda, akaba arara mu tubyiniro agataha ijoro cyangwa se bwakeye, kumubwira ngo ujye wifata nk'umugabo sibyo byatuma ahinduka, ahubwo bizabatandukanya. Ahubwo wamubaza impamvu ajya mu kabyiniro. Ujya mu kabyiniro kwishimisha, uwananiwe ugiye kuruhuka kugira ngo urebe ko waba uri ahantu hatuje. Uko uzagenda wumva impamvu abikora, muzafatanya kubona umuti w'uko ibyo akeneye yabibona ahandi, bigatuma imyitwarire ihinduka. Intambwe ya kabiri, musubiriremo noneho muhe inama. Inama buri gihe ntizikora mu guhindura imyitwarire y'umuntu kubera impamvu nyinshi. Kenshi hari ubwo byumvikana nk'aho uri kumucira urubanza cyangwa se kuba umufata nk'umunyamakosa, bigatuma ahubwo arushaho kurakara, nuko ntiyongere kugutega amatwi. Ariko igihe umaze gufata umwanya ukamutega amatwi, ukumva impamvu yitwara muri ubwo buryo n'impamvu atabashaka guhinduka, ushobora kumuha uburyo bwo gutekereza bwamufasha. Muri ubu buryo biragoranye cyane ko umuntu yakwanga kukumva mu gihe nawe yamaze kukubwira ibibazo bye bimutera kudahinduka. Kugira ibyo umubwira ngo bigire imbaraga cyane, musubiriremo ikibazo nk'uko yakikubwiye. Kumusubiriramo bizatuma yumva ko wamwumvise kandi wamuhaye agaciro cyane, ko atari ukumucira urubanza, umuhindura usa nk'umuhindura ku ngufu. Musubiriremo inshuro nk'ebyiri kugira ngo yumve neza ko impamvu ze wazumvise. Iniravuto ku Isango Star. Intambwe ya gatatu, itware nk'uko ushaka kubona yitwara. Inama burya ngo zumvikane iyo ubwira abona ko nawe ibyo umubwira ari byo ukora. Niyo mpamvu uba ugomba kubaka uburyo bw'imyitwarire ushaka kukunda yagira. Bizagusaba kubikora muri ubu buryo. Uburyo bwa mbere ni ukumwereka, so kumubwira. Mwereke mu migenzereze uko yakora ibintu mu bundi buryo. Kumwemerera atari ukumuhakanya, bikamuha ubutumwa bumubwira dore ibyo wagakwiye guhita utangira gukora, aho kuba kubera iki utahagarika gukora gutyo koko. Urumva ntago imvugo wumva ko ari yatuma koko umuntu ahinduka. Biri mu ntekerezo zacu, twese tugerageza gukora nk'ibyo tubona n'abandi. Biroroshye ko nubwo umuntu atavuga, umuntu yareba uburyo yitwara nawe agahitamo kwitwara nkawe. Niba rero uwo mukundana nawe akubonana ingeso mbi, nazumva inama zawe.
urugero rworoshye, niba uwo mukundana adakunda kubyina, wowe shyiramo indirimbo utangira ubyine, azabona bishimishije numufata akaboko azemera azumwigishe kubyina. Intambwe ya kane, shyiraho imbibi. Kwemera imyitwarire y'umukundana si ikintu gikomeye cyane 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 cyemeza ko umwitayeho. Niba imyitwarire ye imubangamiye kandi nawe ikubangamiye, ni igihe cyo kuba washyiraho imbibi. Gushyiraho umurongo ngenderwaho bivuze kutemera imyitwarire imwe n'imwe mu mibanire yanyu. Ubwo rero urukundo rwanyu rugira umurongo ngenderwaho utagomba kurenga. Impamvu rero bashyiraho umurongo ngenderwaho no kugira ngo ibintu bive mu rujijo yaba muri wowe no kumukundana. Ibigomba kwemererwa n'ibitagomba kwemererwa. Niba umugabo wawe atwara imodoka yiruka cyane, ushobora kumubwira ati ntukomeze gutwara wihuse, bimusubiriremo. Ese kumubuza gutwara yiruka bivuze iki? Ese ntiyatwara yiruka ari mu muhanda utarimo imodoka nyinshi? Musobanure neza umubwire ahantu atagomba kujya atwara yirukanka cyane. Icyo gihe uba uri kugenda ushyiraho umurongo ngenderwaho mu rukundo rwanyu. Intambwe ya gatanu ari nayo ya nyuma kugira ngo uhindure imico mibi y'uwo mukundana, nawe jya wemera guhinduka. Nta kintu gituma umuntu yumva yahinduka nko kubona nawe wemera kuba wahinduka. Niba nawe uzi ko ufite imyitwarire w'umukundana atishimira, shyiraho imbaraga uhinduke. Imbaraga abona ushyira mu guhinduka kugira ngo umushimishe, n'izo mbaraga nawe azashyiramo kugira ngo ahindure imyitwarire ye agushimishe. Ugomba kwibuka ko mu rukundo rwanyu muri babiri kandi mungana. Ntuzigere na rimwe usaba uwo mukundana ikintu nawe uzi kutamuha. Wimusaba guhinduka ngo akunezeze kandi nawe udashaka guhinduka ngo umunezeze. Wimusaba kukumva kandi nawe utamwumva. Iyi ni Love Talk Isango Star. Nibyo koko utashobora guhindura undi muntu, niwe ubwo ushobora guhindura imyitwarire, ariko ibyo ntibivuze ko ntacyo wabikoraho. Kurikiza ubwo buryo butanu tukubwiye. Niba ushaka kubona ukunda hindura imyitwarire ye, nuko mugira urukundo rukomeye cyane rwuzuye ibyishimo. Ni gutama. Telefoni